nkapagasa najyara mu rugo ramvuye mu kazi nkanabwirirwa nkanaburara umugore akaza mu kabari mu gitondo akongera agacyurwa nizo njyewe niriwe mu kazi nava no mu kazi nkaza najya mu rugo nkabwirirwa nkanaburara ihohoterwa ry'abagabo riri n'ahangaha ukuntu rikoze abagore nibo kugeza ubu basa naho bayoboye ingo amafaranga yavuye mu myaka y'urugo nyine bayashyira mu matsinda yabo Iki kibazo cy'abagabo bo mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Nyamiyaga bataka guhohoterwa n'abagore babo kiganje mu batuye mu kagari ka Kidaho. Ngenda hohoterwa. Bamwe mu bagabo bo muri aka kagari ka Kidaho bavuga ko bamara amezi bimwe uburenganzira bwo kubonana n'abagore babo mu buriri bikaba intandaro y'andi makimbirana natuma umugore yicisha umugabo inzara. Nkapagasa najyara mu rugo ramvuye mu kazi nkanabwirirwa nkanaburara. Umugore akaza mu kabari mu gitondo akongera agacyurwa nizo njyewe niriwe mu kazi nava no mu kazi nkaza najya mu rugo nkabwirirwa nkanaburara ihohoterwa ry'abagabo riri n'ahangaha ukuntu rikoze abagore nibo kugeza ubu basa naho bayoboye ingo amafaranga yavuye mu myaka y'urugo nyine bayashyira mu matsinda yabo n'abandi bakajya mu kabari bakayanywera muri makeya birangira utamenye umugabo atamenya niyo agiye kereka ubuyobozi bufite ikintu budufashije bakaba yigisha bakababwira bati mwumvikane n'abagabo banyu naho ubundi wapi byararenze undi mugabo TV na Radio One ubiheruka guhura nawe afite ibikomere mu mutwe mu mugongo no mu ijosi avuga ko akubiswe n'umugore wari umaze iminsi amuraza hanze yarirukanye umugabo mu buriri icyumweru n'igice nicyo nari imaze hanze byandikara bisinyira avuga yuko atazongera akanyirukana mu rugo kandi twarasezeranye harara hanze icyumweru n'igice umugore w'ubu ni ucyura umugabo abagore bahohotera abagabo ndebera uyu muntu bacyuriye hundi twebwe nk'ubuyobozi bw'umudugudu umugore wasinze ntabwo wamwegera ngo umugire inama iyo amaze gusinda n'uburaya buraza no kubaha abagabo bikabura ku ruhande rw'abayobozi mu midugudu itandukanye yo mu kagari ka Kidahwe harimo abavuga ko babona abagabo baho bahohoterwa kurenza uko abagore bahohoterwa Karamagi Jean Pierre ayobora umudugudu wa Rugarama abagabo bahohotera abagore ntabwo turababona ariko abadamu bahohotera abagabo ubona ko umubare ugenda wiyongera dufitemo abadamu bagera kuri batatu bakabije mu izo ngeso zo guhohotera abagabo babo ariko twebwe dukurikiranye dusanga abagabo barimo barahohoterwa cyane hano muri uno mudugudu ariko abenshi ni abaceceka umunyamabanga nshingwabikorwa umurenge wa Nyamiyaga Mudahemuka Jean Damascene aravuga ko amakuru y'abagabo bahohoterwa ari mashya ngo agiye kuyakurikirana numva rero icyakurikiraho ari uko natwe nk'abayobozi inzego z'ubuyobozi twafatanya tugacukumbura uburyo bwimbitse imizi y'iki kibazo ndetse hagamijwe no gushaka igisubizo ku buryo burambye ibibazo by'abagabo bahohoterwa umuvunyi mukuru Nire Madeline niwe heruka kubigarukaho asaba inzego zibishinzwe gushyira ingufu mu kubikemura akenshi tumenye ko abagore bahohoterwa ku buryo umugabo uhohotewe nawe bivuga niba cyeye mu byukuri kandi abamwumva nabo kenshi baramuseka bavuga ati se umugabo wakubiswe n'umugore ubwo ni mugabo nyabaki uhohotera ntabwo rero umwe cyangwa urisiga uwundi ni umuntu yahohotewe ari umugabo ntabwo bagombye kumuseka cyangwa se ngo bavuge ngo ni nguhubura abeshya bagombye gukora iryo perereza bakaza abaturage bamwe mu bagabo bo mu kagari ka Kidahwe mu murenge wa Nyamiyaga mu karere ka Kamonyi bari gutaka guhohoterwa n'abagore babo mu gihe ubusanzwe imibare y'abagabo bashinjwa gukora ihohotera abagore ririmo kubita ari isanzwe iri hejuru kurusha abagore bahohotera abagabo hanashingiwe no ku bushakashatsi bw'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare ku mibereho mu Rwanda bwa 2019-2020 bugaragaza ko abagore 50% mu gihugu hose bemeza ko iri hohoterwa rihari n'abagabo bo bakaba 18%. Daniel Dushimumuremyi TV1 mu karere ka Kamonyi.